Murakoze muranyumva ba host Yes, turakumva. muranyumva urakumva neza. urakoze Rusagara murakoze cyane ni byiza nifuzaga ko mvuga mbere kuko mwe muri very optimistic naho njyewe ntabwo ariko bimeze nagira ngo mbasomere gatoya mbasubize inyuma mbereka amateka ya Kagame wenda yonzi ni kijyanye no n'imishyikirano no kubahiriza amasezerano bagiranye ya ndatangira gute Kagame agira amayeri menshi cyane azi gucabiranya azi gukina muzungu na rara azi gukina abazungu bakagira ngo ibintu byatunganye ariko we yifitiye ibindi ari gukora ntarambiranye reka mbabwire nibutse ko keke General Karenzi Karake yari yafatiwe mu Bwongereza inoti za Kagame Agaciro Fund zaramugomboye wenda biratandukanye birandana gutandukira ariko byererekana uko Kagame akora ndashaka kuvuga ko akoresha inoti akoresha lobbying akoresha inzira zo hasi inzira zo mu mwijima ariko akagera kuri target ye ntashaka kuvuga ko tuzavana muri Kongo muri make nicyo ushaka kuvuga ariko reka mbisasire gatoya ubwo n'urugero rwa mbere urwa kabiri ndashaka kuvuga ko atazava ingabo ze zitazava muri Kongo kubera iki mu maso yanjye nuko inyungu ahakura za rubaya n'ibindi bintu tunda muri Kongo biruta kure udufashanyo Amerika imuha UK imuha EU imuha European Union kandi utwo dufashanyo batuhaye u Rwanda ntabwo batuma Kagame adushyira mu mufuka we ahubwo baduha abanyarwanda bose amashuri gukingira ingingo gufasha abaturage gukora imihanda ibyo ntabwo abyitayeho we niwe n'agatsiko ke n'umuryango we n'abasirikare be na special forces nibyo ngibyo aho rero niho atsimbaraye kuguma muri Kongo noneho rekane uko Kagame abona amasezerano bitewe n'uko njye nagiye mbibona Arusha Peace Agreement ninde wayishe Kagame Paul numva benshi mubize kundusha Arusha Peace Agreement yasinywe ku itariki eshatu z'ukwa munani 1993 ndakeka so guha uburundi ba Godefroid niyo bari bakoze kudeta abarundi bari basenezerewe reka se nakubwira ibintu byose byatunganye ngo byarangiye tu RDN minute niyo mbare n'uyu munsi aracyari mu Rwanda kandi aracyapanga ukuntu azakuraho na Kagame n'abantu kabarebe ukuntu azajya gukuraho ubutegetsi mu Burundi umubano w'u Rwanda na South Africa nkeka ko wari mwiza cyane nyamara ntibyamubujije kujya kurasirayo General Kayumba Nyamwasa no kwicayo Colonel Karegeya nejo bundi akigamba ko yabarasiye igoma woni we mufatanya bikorwa bari kuvuga umubano mwiza w'u Rwanda na USA ariko agacinyuma akajya gushimuta Rusesabagina umubano mwiza wari hagati ya RPF na Human Rights Watch nakwibutsa Alison Deforge hanyuma ubungubu cyangwa gatoya Alison Deforge n'ukuntu batukaga Kenneth Roth watekikaga Human Rights Watch ubu yavuyeho yagiye muri pension ukuntu ariko bwamusebya mutuka ubungubu ntabwo bumvikana ariko Human Rights Watch yafashije cyane cyangwa yagerageje cyangwa icyo gihe yari yivuga ari neutre ariko yafashije inkotanyi cyane umwana w'u Rwanda na Belgique Ububiligi
kera inkotanyi z'irwana Ububirigi bwagize uruhare rukomeye cyane mu gufasha Kagame, gufasha umuryango we particulier, umugore niho yajyaga kubyarira, ibiki byose, abantu benshi niho babaga i Buruseli, n'ibintu byinshi byaturukaga, ntabwo mbirondora wenda bo muri FPR nibo babizi kundusha, ariko uyu munsi ndakeka batari inshuti cyane, bashobora kuzongera bitewe na lobbyist, ariko ubu ntabwo ari inshuti. Ukuntu BBC nayo yagize uruhare rukomeye mu nkundura ya FPR, beruka barayiciye mu Rwanda cyangwa iminara bayikuyeho cyangwa FM barayikuye mu Rwanda, ibintu nk'ibyo nibarashubijeho ntabwo mbizi, ariko birerekana ko hari agatotsi kajemo ku mubano w'u Rwanda cyangwa Kagame na BBC gahuza miryango wenda ko tuvuga. Ibi byose igihe biranyereka yuko Kagame imibanire ye, imikorere ye ishingiye ku nyungu ze, no gukoresha abarobist, no gukoresha amacenga, no gukoresha guca hasi agaca hirya akagira gute, ariko akaba afite amafaranga menshi, ari afite pe, kandi menshi yakura muri Kongo. Kubera izo mpamvu rero nje ntibyanta abarobist benshi beza baba hehe muri Amerika, ni bande birirwa barobinga bazi Kigali baturutse baje gufasha kuvuga ibyiza bataka u Rwanda, baturuka muri Amerika. Donc rero aho ngaho ntabwo ndi very biriya Marco Rubio atubwira, ntabwo nabifata nabimera bunguri, kuko Kagame afite amayeri menshi, azina weakness z'abo bagabo, uko natanga gatubutse bamwe bazahita ba weakeninga ba chickeninga, hanyuma mu gusange ibyo kenshi twabaga tuzi ko Kagame yafashwe, ariko ajya kubona ukabona bigiye ukundi. Kubera iki? Kenshi ko azi gutanga ruswa, azi weakness abo bantu bavuga ngo baraharanira, barashaka inzira zitomoye, barashaka gukora business zuzuye, barashaka amahoro, ariko ugasanga bagiye ukundi. Ingero zaba nyinshi, ariko reka ndekera aho ngaho. Ubwo noneho mwebwe muraza kutubwira ibyiza cyane mubona yuko nyine Kagame ashobora kuzahura n'ingorane za Amerika. Reka nanjye ntege amatwi numva icyo muvuga, nabandekera aho ngaho. Murakoze. Urakoze cyane Mbaduko. Ibyo byari ibitekerezo byawe Mbaduko, wenda ntuze no kubijyamo kubiganira, ariko mu byo wavuze ko Kagame yatinyutse akaza gufata Rusesabagina hano, ariko wambwira niba agifite Rusesabagina yaramurekuye kandi amurekura mu kimwaro cyinshi. Igihe yajyaga kumufata rero yabaga azi ko nyine bizarangira gutyo nk'uko n'ibindi birangira abantu baba barangaye, ariko ntabwo byamuhiriye, byanduje isura ye. Kwica Colonel Karegeya, yes, yaramwishe atwara ubuzima bwe, ariko ari umuperezida nk'abandi baperezida, wagombye kuba ureba ukuntu umubano wa South Africa n'u Rwanda warapfuye. Yarigambye ngo urubanza rwe ruzapfa natural death, ariko urubanza rwarabaye kandi banemeza ko yamwishe. Ibyo rero nabyo bikwiye kuba bikwereka n'ibyo kurasa General Kayumba n'abandi. Ibyo byose rero Kagame ahubwo ni umuntu ufata risk, akavuga ati iki ndagikora, nimpfa mfe, nintapfa mbona icyo nashakaga gukora. Akavuga ati iki ndagikora, nimpfa mfe, nintapfa mbona icyo nashakaga gukora. Nibyo ngibyo akora. Imikorere ye rero ntago ari imikorere imeze nk'imikorere y'umuperezida. Nta muperezida ubaho ngo akore kigegera. Niba wumva Amerika ikubwira iti bashobora bakuramo imyambaro ya RDF bakambara iya M23, turabazi n'ingegera tudiringana nazo, ushobora kumva agaciro leta ya Amerika iba iha commander in chief abo bantu basirikare bitwara bugegera, nuko amabwiriza ntago bitwara bugegera commander in chief atabizi. Uba bakubwira ubumwumva. Reka rero tureke kubitindamo, byari ibitekerezo byawe kandi biranumvikana, ariko nanone wenda tuzakomeza kujya dufata umwanya wo kubiganiraho. Reka tugume kuri topic yacu. Reka nakire Uncle David Himbara nawe atuganirize.
Colleagues, brothers and sisters, greetings from Canada. I don't really have much to say, but I tend to agree with Ben Ibyavuze. Wumvishije even when you hear the statements here, Rubio, there's nothing there. He uses the word hope. I hope that. I hope that. Hope what? This is not about hope. This is enforcing the UN and American decisions of getting Rwanda out of DRC. So how do you think ngo barabyica ntibabikora baragenda buhoro ariko ngo by mid July I hope that. Nah. Ben ibyo uvuga this is a bandit. He doesn't give a damn. Nkuko njya mbivuga nanjye twirirwa tureba iby'abantu bazadukorera to come out of this misery. It will never happen. No one will save Rwanda, least of all Americans, least of all Belgians. Kagame nyine yirirwa acenga, yirirwa agenda aho hose byose yagera bishwanyuza. Ubu ngo bageze mu Faransa. When I watched him the other day setting up a memorial for genocide survivors with the French president in Paris, I was shedding tears. Ufaransa, a country that financed, directly got involved in the genocide. Aho niho hageze selling genocide. So reka ne kurondogora rero ibiriya by'abanyamerika hari nubwo bava bakavuga ngo ngo we have all means, we have all options to enforce this. I believe when I see it. God bless. Thanks, guys. Thank you, uncle. Thank you. Yeah, ndibwira ko ibyo uvuga birumvikana, ariko nanone nyine as you said, Kagame is a bandit. So baratangaza ko bagiye gufata ibihano akirukanka ati ngiye abasirikare ngiye kubakurayo. So barakora diplomasi we akabyuzinga akabishyira mu bugegera bwinshi. Ariko iminsi y'igisambo ni 40, umunsi uzagera bikunde. Reka rero tureke kwirirwa dutinda mp'ijambo ari. Wakoze cyane metere. I hope yuko ipimaki ahari ni kesi nuza kugenda. Ipimaki urahari? Ndahari cyane nuko Ya ni kesi metere agenda afite nari gahunda. natinze kuva kuri mute Rusagarateka ngova nta Okay. ndahari. That's okay. Ndabashuhuje rero once more. Uncle David ndagushuhuje. I hope you are doing fine. We love you. I hope you are enjoying akazuba n'imvura bivanze. But it's better than the cold. I love you, Aridia. I know. God bless. Thank you, my dear brother. Yeah. Mbaduko,
ibyo uvuze na Uncle David akabishimangira cyangwa nawe akemeranya nawe birumvikana kuko cyane cyane iyo dutinze cyane these things happen. Ariko njye ndasubira ku kintu nababwiye cyerekeye diplomasi uko ikora, ni ikintu gitinda kikagiramo ingorane ariko kiguma as long as it is moving, nka kundi Martin Luther yavuze, as long as you keep moving, ugenda gahoro ukagenda gahoro ugasubiraho inyuma ukagenda gahoro ugahagarara ukagenda gahoro, as long as you are moving. Ntago ndizere ko twemeranya yuko Kagame ntago ari wa wundi wavugaga rikijyana. Icyambe nk'ikimenyimenyi muzi ubu ngubu Kagame inshuro yakabaye amaze kugera muri Amerika. Hari igihe yagendaga akamara agatuwaringa biriya states za Amerika zose, nguwo akajya California, akajya Boston, akajya Texas kwivuza, akajya buri hantu hose, ariko ubu ngubu he can't. Nyine ubu ngubu asigaye ajya mu Bufaransa nk'uko Uncle David abivuze. Bikwiriye kubereka rero, bikwiriye kubereka yuko iyo umuntu usubiye kuki ngo ikimbwa yanze igishyiraho ireba, iyo asubiye ku cyo yari yaranze, mwibuke ibyo bavugaga ku Bufaransa, mwibuke biriya bintu byose iyo bisubiyeho, bamwe bashobora kugira ngo ni politics nziza cyangwa ni ibiki, ariko it lasts as long as Macron ariho. Macron nagenda, things will be different. Ariko ibya Amerika byo, it is a policy ishingiye ku bucuruzi, ni interest bafite muri Congo. Ntabwo rero Congo ishobora gutungana akarere kadatunganye. Ntabwo akarere gashobora gutungana ugaterera hejuru akirimo kubikora. Ibi rero biradutwara kubanza kwanalizinga kuki bitinze. Kagame yasavinze Amerika igihe kinini cyane, bamuinvestinzemo byinshi cyane, abakorera ibintu byinshi cyane, byaba peacekeeping, byaba kubabonera za intelligence n'ibiki, kuba muzi ko ejo bundi yashaka kujya kwakira n'abimukira n'ibiki byose amino badashaka hariya, and the other maguya menshi abakorera no kubasapotinga mu gihe bashatse amatora n'ibiki muri organizations bahuriyemo, ariko no kuinfluencinga Afrika na East Africa kugira ngo Amerika yagire ijambo. Now they have to find an alternative, ariko mu gushaka alternative ntago bagomba guhubuka, bagomba kugenda buhoro buhoro. In the meantime bubaka igisirikare cya Congo kugira ngo niba if it goes tough, ntago abanyamerika bazajya gutwara boots zabo hariya on the ground, bazashaka yuko abakongomani bo bahigumira. And mwese ndizere ko mubizi barimo gutraininga, kandi barimo gutraininga mu buryo bwa bundi bakoresheje gutraininga abanyarwanda. Abanyarwanda turiyemera cyane, tuzi ko turi abarwanyi, tuzi ko ari twe the best, ariko ndashaka muzagende murebe uko abandi bakora. Dushobora kuba turi abarwanyi, dushobora kuba turi biki, ariko dufite limitation mbere ya diplomasi mbi iterwa n'umuyobozi wacu utayikora neza cyangwa wihinduye akari akajya he. Cya kabiri, we have limitation ya resources. Intambara z'ubu zirakoreshwa ibintu by'ubuhanga, u Rwanda rwari rubifite, ariko abakongomani barimo kubyubaka, soon bazaba babaciyeho. Niyo bagiye kubira barakubwira ngo ni ikihe gisirikare kirusha imbaraga. Mushaka mujye kubaza AI, mubaze AI yaba ari ChatGPT cyangwa ni any other AI tool, mubaze muti ibisirikare cy'u Rwanda n'icya Congo ni ikihe kirusha imbaraga. Mbaraza kubabwira ngo cy'u Rwanda gishobora ko cyo kizi kurwana infantry cyangwa n'abasirikare
n'ibiki, ariko Congo imaze kuamasinga weaponry zirenze iz'u Rwanda. Ndashaka mbibutsa ikintu one time General Kayumba yageze kuvuga, kandi General Kayumba niwe yabaye party yo gukuretinga kiriya gisirikare cy'u Rwanda, arakizi n'abarwanyi bayo arabazi, nuko babigira arabizi, ariko yarababwiye ati Kongo iziyubaka, nimara kwiyubaka izubama hejuru y'u Rwanda. Now all these things are happening. Kagame iyo ariyo kuba ari Kagame wundi wa kera, ubu yaravanyeho Tshisekedi kera cya kintu yitaga igipurizo, yari amaze kugikubita urushinge, ntabwo bivuze atazi yuko agiye kukigira, but he didn't, byaramunaniye. Ahubwo ubu ngubu aho Tshisekedi ari, Kagame ntashaka kwajya, niyo bahuye aba ari nka accident, aba ize cyane, so he cannot be the same. Abashaka kubyemera mubyemere, ndabizi abantu iyo bitinze bagira negative ntuza energy yinjiramo, ariko abareba murebe positivity y'ibirimo. Kuba barafatiye RDF ubwayo ibihano birimo kuvuna u Rwanda, ntago bakabe bavuga ibyo bavuga ibyo rikuba bitarimo kubavuna, kugeza naho na Nyiramongi aza agataka, kugira naho Kagame ataka, kugira naho bagira akanabihindura ngo kubafatira ibihano ngo ni badge of honor. But the implications zirakomeye cyane. Mwabonye ko implications zazo zageze zikagera no kuri European Union, ibyo yabahaga muri Mozambique, bakabasha gukora amaguye mu bundi buryo bitari biriya, ariko ubisuzugura n'udashaka kwemera yuko diplomasi igenda buhoro buhoro. Some of these things ntago bikora immediately, ariko birakora in the long term, in the long run. Biguca intege, wamara gucika intege noneho bakagufata nk'uko bishakira. Ntago ari Kagame babikoze wenyine, Zimbabwe barayibikoze. Zimbabwe was very strong, was a darling, was the best, ariko bamufatiye ibihano, that was it. Kandi Zimbabwe ari igihugu cyari gikomeye cyane, gifite economy yakaba ikomeye cyane, gifite ibintu kivana muri Congo nabyo byinshi cyane, ko niyo nzira gifite, it has so many things, ariko kagera n'abantu bo bari hanze bohereza mu gihugu cyabo, ariko the country eventually collapsed under the weight of that dictatorship. N'u Rwanda rero, that's what is going to happen, and it is already happening anyway. Iyo rero bababwiye bati mu kwa karindwi bagomba kuba bavuyeyo, iriya ni commitment arimo guha House of Representatives. Yababwiye ati twabahaye ibihano, hari movement zabayeho. Of course bababwiye ngo ibi bavuye Uvira, nubwo baguma bagiye baragiye bujura, ariko ntago bariyo. Na hariya handi ntago bigeze bazamuka ngo bapushinge ngo bavuge ngo barajya ntuza. Ubu ngubu igisigaye nuko hasigaye kuzafatira Kagame ubwe ibihano. Niba mfatira ibihano ubwe, n'Abafaransa hajya ntago bazongera kumwakira. Muzabibona, niba mfatira ibihano n'Abafaransa hajya ntibazamwakira, n'ahandi hensha aho ajya bazatangira kumudoginga, and that will be the beginning of the end. The tools barazifite, barabivuze nkuko Dr. David abivuze, they have tools zo gukoresha, ariko baracyakoresha utu dutoya bakoresha ku bantu basanzwe duto, ariko natwe mwabonye aho tubagejeje. Mwibaze mwebwe Amerika gufatira an institution y'igisirikare RDF ikayifatira ibihano. That was a big deal. It was a big announcement. Nuko nyine babifatiye umuntu w'ikihebe, umuntu udacaringa ku Banyarwanda. He doesn't care about that army. Yayihinduye intrasec. Iyo ari kuba umuntu caring about the army na reputation yayo n'ibiki byose, he would have said, you know what, the cost yo kuguma muri Congo is more expensive
than than kuvayo, reka mveyo. Ariko hari ubivuze ngo avanayo ibintu byinshi muri Congo, ntabwo ari ibintu avanayo gusa, far from it. There is also ibyo umuntu wakwita ngo bragging rights. Yijeje abantu yuko ari igihangange, none arimo kureba barimo kumurunguruka babona ya ntare yarabaye akajangwe. Wa wundi bitaga intare ni akajangwe. Hence table d'honneur asigaye ajyamo, they are chosen. Abo yabwira ngo nzabavugira ibihano byanyu babikureho, nawe ubwe barimo kubimufatira. So the thing is disappearing. Ikintu asigaje gusa ni igisirikare n'umunwa w'abasupporters yubatse kubera yuko bakandamijwe, bafite ubwoba, yabahinduye yuko they live that service master kind of relationship. Abanyarwanda bose they are like servants, master akaba Kagame, bagomba kumuramya, bagomba kumudefendinga, bagomba gukora ibiki, to the extent that some people can forego their own siblings bakabavuga nabi ariko kugira ngo bashimishe Kagame cyangwa bakora ibyo Kagame ashaka. So someone raises an issue ngo roru ntago abanyamerika bazabadukuriraho, ntago westerners bazabadukuriraho, ntago na Congo izabadukuriraho. Exactly, absolutely. Buri gihe turabivuga twebwe ahangaha. But they are going to weaken him kuko nibo bamuhaye imbaraga, nibo yashukishaga abanyarwanda abereka yuko ari igihangange, nibo yashukishaga bano abanyafurika abereka yuko byagira bitya. So the moment aha losing in diplomatic sense, twebwe dukwiriye kuba tuhagaining. The moment we gain it, izagera eventually a time when abantu batatekerezaga ko bashobora kuba peaceful change izaba, they are going to force him ko bafasinze Habyarimana kuganira. People can argue ngo Habyarimana yaganiriye ko FPR yarwanaga nawe, but I will tell you ngo FPR Habyarimana yagiye kujya guhura nayo no kuvugana nayo, FPR yatsinzwe itakiri no ku butaka bw'u Rwanda. Duhora tubivuga ahangaha, bajya kujya guhura nsere bwa mbere, there was no bari bashize Akagera bose bavuyo bashize. If anyone doubts that, mugende mubaze. Bose bari bihishe muri Uganda ariko ku mupaka bihishe, because that was what it was. Bari babarangije ariko abantu barapushinga bati ntago bigomba kugira, babwira Mobutu arafacilitatinga, arabahuza, the next bemeranya yuko noneho hajya kubaho kumvikana. Meanwhile people were bakoraga ibyo bihugu bindi byakoraga diplomasi yo kubwira ababa Americans, baba European Union, baba Bongereza, baba bande na UN kugira ngo habeho kumvikana bano banyarwanda bagiraho bajya. Natwe tugomba guprenga our role. Kagame bakamuzana on the table. Peaceful change mu Rwanda is going to happen. Kagame is going to go on the side. People ndabivuga bakagira ngo murimo kurota, murimo kugira ibiki, like they always say about RNC, Rwanda National Congress. But we believe in what we are doing. We have the cards. We have the levers turazibona ezo dukwiriye kuba dukoresha, ntago turazifata bihagije, but at the right time you guys mwese muzaba surprised muti really they did it, we are going to do it and we are determined to. Ibi rero baba mukora muri Congo cyangwa Congo imukora, Uburundi bumukora, n'abandi bakabimukora, twebwe bituma Kagame acogora, bituma acisha bugufi. Yacisha bugufi rero b'abanyarwanda bumva ngo ni umuntu uri indispensable, they start having a belief that you know what, by the way arashoboka. Ndashaka nsoze mbaye ikintu cyo kureberaho.
mwese muri ukuntu abanyarwanda batwaraga cyangwa n'abaperezida bariya batwaraga Kagame, ariko mwibuke Kisekedi atangiye bose bavugaga baramwica, and they tried but they didn't. Even now they tried to kill him, they didn't. Baramukanga. Ni hensi Kagame kuvuga ngo ni ikintu tuzagira ngo abana banyu bazi kuvuga utume twibizagenda bite, ngo ni ibipurizo nzashyiramo agashinge akantu gato bigaturika. They haven't. Today Kagame niwe ugenda atinya, afite amadrone amurinda, abasirikare be yarabahinduye, ibiki byose yarabigize, paranoia afite iteye ubwoba. Umuntu ugerageza kumukomeza ni umugore nawe uza kugira ngo arebe yuko nibura bagumizamo iyo sustainability yo kwereka yuko bari bihangange, bakoresheje genocide, bakoresheje na ntwaro yo bakoresha yo gukanga abagerageza kuvuga. Hence mubona abantu buzuye mu magereza, abandi barimo kuguma babica nk'uko babica. It is because bashaka ngo bagume bakanga abanyarwanda. Twebwe rero twamaze kugira, dukwiriye kuba dukora iki? Dukwiriye gupushinga forward. Challenge dufite ni imwe, nkora nyivuga reka nyisubiremo nyitsindagire. Challenge dufite ni lack of unity of purpose dufite among twebwe tuvuga ngo turashaka kuvanaho Kagame. Everybody arashaka ngo yikorere ukwe, umwe yikorere ukwe, umwe yikorere ukwe. Mwese muzi abanza mujya mubona babereka uko ibikoko iyo kigiye cyonyine uko intare gifata, ariko byaba byose ari byinshi byishyize hamwe bikayifesinga yuko ya ntare biyirangiza. Ntabwo ari intare gusa, hari n'intare iyo ubonye. Ejo bundi banyerekaga intare, umwana w'intare yafashwe n'uruziramire. Intare zose zarazaga zigira ngo zikora iki? Zitangatange uruziramire and bagire basevinga umwana. That's how we should be doing, mushyira hamwe. Ariko twebwe we are divided, tugirana amashyari, uri mu byago bari mu byago, dufite indiscipline, dufite all sorts of things you can think of. And the quote goes, don't mourn, organize. Ntago rero organizinga ngo muryane, mwe kutagira gushyira hamwe, muvuguruzanye, mugambanirane, mubeshyerane, mugirane ibiki byose, mwishime yuko umwe yagize ibyago. Ahubwo mukwiriye kuba mufatana mu mugongo, mukwiriye kuba mushyira hamwe, mufatana urunana, mukomezanya, and you bring your ideas together. Umwe agashyiraho itafari, undi agashyiraho itafari, undi agashyiraho itafari. You build something strong to push that thug in Kigali out of the way. Abandi barimo kubikora, they are weakening him. Natwe dukwiriye kubikora. Ndumva araho nasoreza. Murakoze cyane Metere nako Epimaki. Otapoma twese turi bamwe. Urakoze cyane Abdel Karimu. Nicyo nkundira space ni ugutanga ibitekerezo buri wese, ni debate. Ariko igitekerezo gikomeye cyane ni abantu gushyira hamwe.